nanasi zanjye niwo mutungo mfite ni nawo mfite akamaro. Uteye ukoresheje uno mutwe w'inanasi umara imyaka itatu. Ntarajya muri koperative byaramvunaga kandi mvunikira ubusa. Nkubwira ko nta musaruro nakuragamo umusaruro ariko nkabona amafaranga make. Inanasi yaguraga 50, 20, nuko twazigurisha. Imikoranire yanjye na koperative duhuza imirimo. Duhuza imirimo tugasarurira hamwe. Ntabwo tukijyana inanasi ku masoko. Tuzijyana kuri koperative noneho bakatugura ku giciro cyiza kigaragara ugakuramo umwenda. Kuba ndi muri koperative mpinga inanasi byangiriye akamaro. Kuba iyo nsaruye inanasi ni ukuvuga ngo umwana abona umwenda akambara akabona agasabune agakaraba ugasanga nawe arakeye. Kandi ubwo guhinga inanasi kwatumye nabo bana nshobora kubarihirira amashuri.